Turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco ndagarutse, turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro kitaza gutinda. Ni ikiganiro bateguriye bitewe n'ibiganiro by'ubushize, ndetse hari n'amakuru uyu munsi nanone mbagezaho ku byo tugenda tubona biri kuba hirya no hino. Nk'uko rero nababwiye, kuko ntaza gutinda, reka tubanze dusenge hanyuma twinjire mu kiganiro neza. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, uri Imana igira neza, uri Imana y'urukundo, niwe waduhamagaye dushyira muri uno murimo, wabonye ko turabo kwizerwa, udushiga no murimo w'icyubahiro. Turagusabye rero ngo uduhagarare kuri twebwe, ubwire ubwoko bwawe, buri wese yumva icyo ushaka kuvuga, kandi ubwoko bwawe busobanukirwe iby'ibihe dusohoyemo, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nk'uko nababwiye, ni Bosco, turi kuri The Book TV, tumaze iminsi tuganira, mumaze kumenyera, kandi ibiganiro byacu murabikunda, ndabizi ko mubikunda. Abantu banyandikira batandukanye bakambwira ko bakunda ibiganiro byacu, niyo ndebye kuri YouTube mbona ko mubikunze. Muri no minsi rero turi mu gukora nyine mu buryo budasanzwe, uko tubonye uburyo turaza gukora kugira ngo ibyo tugomba kuvuga tubivuge. Akenshi ntabwo turi kugenda tuvuga ibintu bike, turavuga ibintu byinshi icyarimwe, tugatanga information nyinshi icyarimwe, kuko tuzi yuko ibi bintu bizageraho bakabihagarika. Nicyo gihe tugiye kwinjiramo. Hari mbere y'uko ninjira muri mudu y'ikiganiro neza, reka mbanze suhuza abantu, ntatangira ntarabasuhuza. Ndasuhuza abantu bari mu Rwanda, ndasuhuza abantu bari mu Burundi, abantu bari Bugande, abantu bari Tanzania, abantu bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndasuhuza abantu bari muri Afurika muri rusange, ndasuhuza abantu bari i Burayi, muri Australia, Aziya, Amerika, ndasuhuza abantu bari muri Canada aho dutuye. Imana y'amahoro ibampera umugisha, mukomere, turi ku rugamba. Nk'uko rero nababwiye, ni ikiganiro kidasanzwe, ni ikiganiro ntari buze gutindamo, ariko ndi bugende ntanga amakuru atandukanye. Nabuze nuko nkita ubu ngubu, ariko wenda muri bugende mubyumva. Ni ikiganiro kiri buze gukora ku bintu byinshi bitandukanye, ariko ntabwo turi buze kubatindira. Mbere yuko rero ninjira mu kiganiro, nk'uko nababwiye, turi mu bihe bya nyuma, niyo mpamvu akenshi iyo ntazi ibiganiro ntanga amakuru menshi icyarimwe, nkayakondansa mu kiganiro kimwe. Hari abavuga ko mvuga amagambo menshi nkarondogora, ariko nta mwanya dufite wo kugira ibyo tubika ngo tuzabitange ejo, kuko dushaka content, nk'abandi bashaka content, ibyo bagomba gutanga kuri YouTube kugira ngo bagumye kuri YouTube bakurikirwa cyane. Nta mwanya dufite, turabizi ko igihe tugiye kwinjiramo ibi bintu byose bazabihagarika. Hari igitabo cyanditswe n'umugabo witwa umunyamakuru nkunda gusoma ibitabo bye, yitwa Serge Mona. Yanditse igitabo cyitwa Le Complot des Nations Unies pour la Chrétienté, kivuga ngo ni umugambi mubisha cyangwa se akagambane ka leta zunze ubumwe, ka Nations Unies, k'umuryango w'abibumbye, umugambi wo kurwanya ubukirisitu. Mumbabarire ndi kushijinganyaho gatoya. Umugambi mubisha cyangwa se ukagambane gakomeye k'umuryango w'abibumbye mu kurwanya ubukirisitu. Yavuze ibintu byinshi cyane, aravuga ngo tugiye kwinjira mu bihe bikomeye cyane, igihe ikintu cyitwa ijambo ry'Imana, ikintu cyitwa igitabo kivuga ku ijambo ry'Imana, emisiyo avuga ku ijambo ry'Imana, za chaîne YouTube bagomba kubihagarika burundu, bagatera akayubi, noneho umuntu akagira inyota n'inzara byo gushaka ijambo ry'Imana, bakamuha ibyo bashaka ko afata. Mukomere rero, iyo tubabwira ibi biganiro tukabitindamo cyane, tukavuga amagambo menshi, tukagenda dutanga amakuru menshi atandukanye, ntabwo ari uko dushaka kubakomplika mu mutwe, ahubwo nuko nta gihe dufite cyo kugenda turindiriza ibintu. Uko tubonye uburyo tugomba kuvuga ibyo tugomba kuvuga, ibyo tugomba kuvuga. Uyu munsi rero ikiganiro cy'uno munsi ntabwo nagihaye umutwe cyane, yenda ndibuze kugiha ku kiganiro ndimaze kugitanga, ariko ndi butanga amakuru menshi atandukanye. Ndatangira nisobanura ku kiganiro cy'ubushize. Natanze umurongo muri Yesaya ibice 4 umurongo wa mbere,
umurongo uvuga ngo icyo gihe abagore barindwi bazasanga umugabo umwe bamubwira bati tuzitunga, tuzigaburira, tuzimenyera ibyo twambara, tuzakora ibyacu byose, tuzabyitaho, ariko twemerere twitirirwe izina ryawe, udukize urubwa. Uwo murongo maze kuwusobanura, abantu ngo bagize ikibazo cyane, bamwe ku magurupe WhatsApp bagiye babiparitaja, baravuga bati uyu muntu rwose ibi ntabwo ari byo yasobanuye, ntabwo ari byo. Ndakugira ngo mbabwire ngo byansabye imbaraga zikomeye gufata buriya busobanuro nkabutanga nk'uko buri, kuko iyo urebye abandi bantu basobanura Bibiliya ukuntu basobanuye kuri YouTube uyu murongo, ubona ko bari kugenda banga kugira abantu bakomeretsa, badakomeretsa abadamu cyane cyane, kuko wumva ko uriya murongo usa nkaho ugarura polygamy, kandi polygamy abantu bose tutayishaka, tutayikunda, ariko abantu bagiye basobanuye badashaka kugira abo gukomeretsa. Narabwe ntiyo usobanura Bibiliya cyane cyane ubuhanuzi, ikintu cya mbere ureba nimba ubwo buhanuzi utabusobanura nk'uko bwanditse, kuko hari igihe buba bwanditse gutyo nta image, nta kintu cyo guca hirya no hino, nta shusho ngero, nta bintu byo guca hirya no hino birimo. Ubwo rero ukabisobanura nk'uko byanditse, ariko nanone n'igihe bigusaba kujya kureba ikintu ibyo bintu bisobanura. Nka biriya buhanuzi bwo muri Daniel yabo ngo nabonye inyamaswa, ntabwo aba ngo ni inyamaswa gusa, kuko hari abashaka kuvuga ikindi kintu kitari iyo nyamaswa, yashaka kuvuga ubutegetsi cyangwa ubwami. Niyo mpamvu rero gusobanura ibintu byitwa ubuhanuzi ni ibintu bikomeye cyane, bisaba ko ugomba kwiruka mu bitabo byinshi bitandukanye, cyane cyane ukareba n'amakomantere biblique kugira ngo ubashe kureba icyo bisobanura. Nagira ngo rero mbabwire ngo uriya murongo mbere yuko umusoma nabanje gusoma 50 ibanza ni 50 ikurikiyeho, kugira ngo menye aho duparasa buriya buhanuzi. Mbisomye neza nsanga ubuhanuzi buri mu gihe cy'ubwami bwa Mesiya bw'imyaka 1000. Noneho ndebye hejuru ya musanga hari umurongo uvuga ngo abagabo n'intwari n'abafite imbaraga babo bazagwa ku rugamba. Umurongo muri Yesaya ibice 3 ku murongo wa 27 ahari, nimba ntibeshye ko ntago nshaka kwasubira. Ndakomeza ndareba mbona ko icyo bisobanura ari biriya nababwiye. Ndibuze kwisobanura icyambere. Bibiliya kera ntago yandikwa, ntago yari ifite imirongo kuri abashyiramo amaverise umurongo wa mbere, umurongo wa kabiri, igice cya mbere, igice cya kabiri, byari igihuruture nko kwandika igitabo kitagira imirongo amaverise. Nyuma rero baje gushyiramo imirongo nyuma kugira ngo bafashe abasoma Bibiliya n'abayisobanura, kugira ngo umuntu ajye yiropera amenye ati uyu murongo uri hangaha, noneho awusobanure, awusome, awushakishe azi aho wanditse. No kuvuga ngo rero mbere yuko biri cyangwa imirongo agomba gusoma kiriya gice cyose, ndetse washaka ugasoma n'icya gatatu ukakimara cyose, ukareba context ibyo bintu birimo, ugafata texte en ensemble cyangwa texte yose muri rusange, noneho ukabasha kuyisobanura. Rero abantu bagize ngo ntabwo nabanje gusoma, bagira ngo ni ibintu byo gutiririkanya ibisobanuro. Oya, nabanje gusoma. Ikindi cya kabiri, hano mfite Bibiliya yitwa La Sainte Bible avec commentaire de John MacArthur. La Sainte Bible avec commentaire de John MacArthur. Ni ukuvuga ngo ni Bibiliya yera n'amakomanteri cyangwa se imigereka cyangwa se ibisobanuro by'uyu mugabo witwa John MacArthur. John MacArthur ni umuntu uzwi cyane mu gusobanura Bibiliya, ariko si we wenyine wasobanuye, yewe ikipe y'abasobanuye Bibiliya, ndetse habaye n'abandi bagomba kubyiga ngo barebe ubwo izo komanteri nimba arizo. Ntago mbabwira ngo komanteri zonyine zitariho nihishurirwa nizo ugomba kwitaho, ugomba no gutekereza ukareba nihishurirwa. Iyo witegereje ibihe tugezemo uko Satani ari kure mu rugamba, urabona ko agambiriye kumaraho abagabo, abasore n'abakobwa bafite ingufu, kugira ngo hasigare abantu b'ibisenzegeri. Ntabwo ndi busubire mu ijambo ry'Imana nk'uko nabasomeye, ariko narababwiye ko ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 buzatangirwa n'abantu bafite intege nke, kubera ko abandi bafite imbaraga zabo barashiriye ku rugamba, kandi Satani yo mugambi afite. Nongere mbasobanurire, murebe kuri intambara muri Ukraine. Abantu barebe intambara muri Ukraine bakagera kuri geopolitique gusa, nibinjire mu buryo buri spirituel ngo barebe mu buryo bw'umwuka ibintu biri kuba muri Ukraine. Ntago bashobora gusobanukirwa ibintu biri kuba muri Ukraine, ariko nko nabwiye ibintu biri kuba muri Ukraine ibintu bitangaje. Hari abasore
hari inkumi, hari abagabo bafite imbaraga, hari bose basigaye ku rugamba kandi batarize n'igisirikare, hari n'abari basanzwe ari abasirikare, bose basigaye ku rugamba kandi bari gushirira ku rugamba. Kubera iki? Niko Satani yapanze urugamba rwe rwa nyuma. Arashaka ko abantu, atekereza yuko abantu bashobora kuzatangirana agahinda mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000, ariko nagira ngo mbamare impungenge. Haleluya! Yesu Kristo azaba ari umunezero wacu. Yesu Kristo azaba ari umunezero wacu. Nubwo bwose ashobora kuza, ahubwo azamara agahinda bari bagafite, abanyantege nke, ibimuga, impumyi. Hari undi murongo uvugamo n'impumyi, ibimuga, abacumbagira, ngo azabakusanya, abakoranyiriza, abakura bagiye batatanira, abatari bafite ninuze agaciro mu miryango yabo, abatawe bose azabagarura, abateranirize mu bwami bwe, abatangize ubwami bw'imyaka 1000, kandi ngo azabagira ishyanga rikomeye. Ntabwo nzi neza nimba mujya mufata umwanya wo gusoma Bibiliya ngo mugere ku rwego rwo gusoma na biriya nibyo bita genealogy, ibisekuru, ukuntu ngo nuko ngo Adamu ngo abyara uyu nguyu nabyara uyu nguyu, Lameki abyara uyu nguyu, Lameki nawe abyara, uko bigenda bikurikiranye. Mujye mureba imyaka muri biriya bihe bya mbere bya Adamu kugera kuri Nowa, murebe imyaka bamaraga, murebe n'igihe babyariraga, bashobora kubyara maze imyaka 100 kandi akazamara indi myaka 800, 750. Mu bihe mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 abantu bazarama igihe kirekire. Ntabwo ari igitangaza rero ko umuntu ashobora gutangira ubwami afite icyo kibazo, ariko igihe kikazagera Imana ikamwibuka. Ntabwo ndi bwinjiremo cyane, ariko reka mbasomere commentaire biblique z'uyu mugabo Mark Arthur kuri uriya murongo, kuko abantu benshi bagize ngo ntabwo nasomye. Narabisomye, nasomye izi commentaire biblique, nkompara n'ibiri ku ngubu, soma n'ibindi bitabo, mbona yuko uriya murongo nta kundi wawusobanura. Ahubwo igitangaje, aho kugira ngo ababyeyi cyangwa abadamu cyangwa abashiki bacu basengera abagabo babo, basengere basaza babo, basengera abafiance babo, basengera abahungu babo, basengere ba papa babo, ahubwo bari gukurura intambara, bari gusura intambara. Ndebuze kubibereka mu kanya, bari gusura intambara. Bashiki bacu, wenda iki kiganiro twanakita gutyo, bashiki bacu mu mwanya wo kureba iri kuba, ngo basengera abagabo babo, basengere basaza babo, basengera abahungu babo, basengere ba papa babo, bari gusura intambara, bari guhamagara umudayimoni w'intambara kugira ngo aze. Ndibuze kubibereka mu kanya. Reka ninjire muri Yesaya mbasomere commentaire yo muri Yesaya ibice 4 umurongo wa mbere. Reka maze mbasomere uwo murongo ukuntu uvuga. Ibice 4 umurongo wa mbere. Et cette femme saisiront à ce jour un seul homme et diront: nous mangerons notre pain, nous nous vêtirons de nos habits, fais-nous seulement porter ton nom, enlève notre opprobre. Niko bisoma mu Gifaransa. Abagore barindwi bazasanga umugabo umwe bamubwira bati tuzigaburira, tuziyambika, tuzagira gute, ariko tubare twitirirwa izina ryawe, utuvaneho iki gisebo. Umva ukuntu bayisobanura rero uyi commentaire za Mark Arthur. Haranditse ngo cette femme un seul homme. Donc ari gukora commentaire ashaka gusobanura cette femme un seul homme. Au jour de l'Éternel, yavuze ngo uwo munsi w'Uwiteka cyangwa se uwo munsi babisobanura mu bihe bya nyuma, Au jour de l'Éternel, Christ jugerait ces femmes indignes de façon indirecte en autorisant le massacre des hommes. Il leur ferait connaître une pénurie de maris. Kongere dusubiremo ukuntu yigishije, ukuntu yasobanura no murongo. Ntago ari ibintu nagiye gutiratira hirya no hino, nabanje gusoma ukuntu babusobanura, ndeba ukuntu Satani ari gukora urugamba rwe rwa nyuma muri bihe bya nyuma, nshingiye kuri Ukraine, nshingiye kubigiye kwa mu Rwanda, nibyo bari gutegura kugeza igihe babwira ngo abagabo bose mwitegure kuzajya ku rugamba, kandi tuzarwana kugeza ku munota wa nyuma, tuzarwana kugeza ku wa nyuma. Shingiye ukuntu biri kugenda biri kuba, n'ukuntu ingamba za nyuma ziri gutegurwa muri iyi final test. Nkuko nababwiye, nahise njya kuri uwo murongo, ndongera ndasoma, nongera shaka ndeba ubusobanuro ukuntu babisobanuye.
reka nongere mbasubiremo ngo cette femme un seul homme au jour de l'Éternel, ku munsi w'Uwiteka cyangwa se kuri uwo munsi wa nyuma, Christ jugerait ces femmes. Kristo azacira urubanza ces femmes indignes, abo bagore babi, de façon indirecte, en autorisant le massacre des hommes. Il leur ferait connaître la pénurie des maris. Ngo azacira urubanza abagore babi yemera ko abagabo bagwa ku rugamba, nkuko bya wa murongo uri kuvuga, abagabo bagwa ku rugamba, kandi ngo azatuma habaho ukubura kw'abagabo. Urugamba ni igihano. Mwongere murebe abantu bakunda gusobanura Bibiliya, mushaki Bibiliya, ni Bibiliya isa nkaho ihenze, ariko ni Bibiliya isobanura ibintu byinshi cyane. Nayipropojwe n'umudokiteri wanyigisha witwa Dr René Pache, wanditse cya gitabo cyitwa Rodora. Dr René Pache akayobora École de Emmaüs, École biblique de ishuri rya Bibiliya rya Emmaüs ribi Burayi. Yaranyigisha amasomo amwe, hanyuma atwohereza kino gitabo kugira ngo tujye tukifashisha dusobanura Bibiliya. Iki gitabo kiri mu bitabo navanye mu Rwanda, maze imyaka 11 mvuye mu Rwanda. Ni cyo gitabo nazanye hamwe n'iyi Bibiliya, ibindi bitabo byose ntabwo ari kubona bitwara ku gitabo narakizanye. Nagira ngo mbabwire ngo mwitonde iyo musobanura Bibiliya, ntimukajya muzana amarangamutima ntabwo ari meza. Kuvuga ngo birumvikana birasona nabi kuvuga ngo abagore barindwi bazasanga umugabo umwe, ariko iyo urebye Satani uko ari gutegura urugamba muri ibi bihe bya nyuma niko bimeze. Niyo mpamvu mbabwira ngo mwabagore mwe, mwababyeyi mwe, mwabasista mwe, mwabashiki bacu mwe, mwabamama mwe, mutegure uburyo musengera abagabo banyu, kuko turi mu bihe bya nyuma, kandi urugamba ruzatwara abagabo benshi, ruzatwara abafite imbaraga benshi, ruzatwara inkumi zifite imbaraga, abasore, abagabo sinzi ko nabibasobanurira. Mubarebe biri kuba muri Ukraine, nagize mwongere musubire kureba biri muri Ukraine. Nta mugabo ufite imbaraga batumye ahunga niyo yatayize igisirikare. Nta mukobwa wahunze. Na Miss wa Ukraine yagiye ku rugamba. Nta mukobwa wahunze ufite imbaraga, nta musore wahunze ufite imbaraga, kandi bari gushirira ku rugamba. Bazabaha intwaro ngo kugeza ku wanyuma, niko Boris Johnson yavuze. Bazabaha intwaro barwane kugeza ku wanyuma. Bazajya bacunga kure barebe nimba hari umuntu wanyuma usigaye, nawe bamwoherereza intwaro kugeza ku wanyuma bashize. Niko Satani afite umugambi. Nagira ngo mbabwire ngo Satani c'est l'ennemi le plus petit qui ait jamais existé dans l'histoire de l'humanité, cyangwa dans l'histoire de l'univers. Nikamishyire mu gifaransa mu Kinyarwanda. Satani ni umwanzi mubi cyane utagiva kwizima, wabayeho mu buzima bw'umuntu bw'abantu, cyangwa se mu mateka y'abantu, cyangwa se mu mateka ya univers isanzure. Kubera iki? Kuko akoresha ira pratique, ira technique, tactique y'umwanzi ivuga ngo inzu y'umwanzi niyo wayivana isakamburira rimwe uzabukoze. Ni ukuvuga ngo Rofete ko agiye kwica abagabo cyangwa abasore akabamarira kuri izi gamba ze barwanira Antikristo, nacyo ni ikintu azumva yishimiye ko Yesu Kristo noneho mu bantu bagiye gutangira ubwami bwe ari abantu b'abanyantege nke, abantu b'ibimuga, abapfuye amatwi, abacumbagira, ariko Yesu Kristo azabaremamo ubwoko bukomeye. Haleluya. Kandi azaba afite igihe cyo kubarema ubwoko bukomeye. Nagira ngo mbabwire ngo nimujya musaba Bibiliya mujye mureba nabira bya genealogy, murebe zira genealogy guhera kuri Adamu kugera kuri Nowa, murebe imyaka bamaraga, murebe igihe barongoreraga, mu gihe babyaraga, ukasanga umuntu amaze imyaka 100 atarabyara. Nuvuga ngo amaze imyaka 100 asa nk'akiri umusore, agashyingirwa akabyara, akazanemara indi myaka 700. Nibwo buryo abantu bazaba babayeho mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Ikiza kirenzeho nuko abazabasha gukiranuka muri ubwo bwami, abazabasha kwemera uwo mwami Yesu Kristo nk'umwami wabo, bakamwemera, bakamwizera, bakemera ko amategeko ye ayikorera muri bo, bazabaho iteka ryose, kuko nyuma y'ubwami bw'imyaka 1000 bazahita bambara umubiri wo kudapfa. Ndavuga igice cy'aba abantu bazinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 à titre de nation, bafite umubiri, bavuye muri rwa rugamba, bavuye mu ntambara. Ntabwo mvuga igice cy'abazamanukana na Kristo bavuye mu ijuru ari abera barazamuwe n'itorero. Ibyo ngibyo reka two kubitindaho, ariko nagira ngo mbabwire ngo
ntabwo ari uko nashaka kugira, ahubwo nashaka kuyobya abantu, ahubwo nabanje gusoma ibintu byose nitegereza nuko iyi ntambara iri kugenda ubu ngubu, mbona ihishurirwa yuko dukwiriye gusengera abagabo, dukwiriye kwisengera twebwe abagabo, tugasengera abakuru bacu, tugasengera barumuna bacu, tugasengera ba papa bacu. Abagore nabo mukwiye gusengera abagabo banyu, abahungu banyu, basaza banyu, abafiance banyu, ba papa banyu, mubasengere kuko Satani afite urugamba rubi, agiye kubaremaho kandi akabica, akabamara abenshi, akabamarira ku rugamba. Nta miteto. Mu ikindi kintu nashaka kubabwira uno munsi, mbere yuko ninjira muri mu kindi gice cy'akabari cy'ikiganiro, nagira ngo mwumvise tumaze gusobanura y'amoko ya miryango 10 y'Abisirayeli yaratatanye igihe izasubirira muri Isirayeli. Mwarabyumvise ko izasubira muri Isirayeli, deja Antikristo yaramaze gutsindwa, igasubira muri Isirayeli bamaze kuva ku bwiza bw'Imana n'icyubahiro cy'Imana no gutegeka kw'Imana byagarutse muri Isirayeli by'ukuri. Igasubira muri Isirayeli bumvise yuko Mesiya nyakuri yaje ari muri Isirayeli, ikaba ariyo ifata inzira igasubirayo. Twarabasomeye ahantu havuga ngo ntabwo Imana izemberera abagome n'abayigomeye n'abahemutse ko bazinjira mu bwami bazasubira muri Isirayeli. Aha kandi nibeshyeho ndi kuvuga, navuze ngo umuryango wa Gadi n'umuryango wa Dani. Umuryango wa Dani wabuze mu bantu bazabwiriza ubutumwa bwa nyuma mu Bahamya 144, uzaboneka mu bazajya kuragwa igihugu cyabo kugeza ku ngabano zacyo za kera. Ibyo rero ntabwo ndibubishyiremo cyane, igihe cyabyo nzongera nkora ikiganiro ku bwami bw'imyaka 1000, mbereke none ukuntu ubwami buzaba butenze, ukuntu buzaba buyobowe, mbereke ibintu byinshi bizaberamo. Ni igice nzategura neza. Uyu munsi ntabwo nagiteguye neza, uyu munsi ntabwo nashatse kubivugaho, ariko ndashaka kugarura ku kantu kuko ndi kugenda nanjye niga mpishurirwa ibintu byinshi cyane. Ijambo ry'Imana ngo umwigisha n'umwigishwa bagomba kugabana. Nanjye iyo ndi gusoma ndi kugenda nasobanukirwa ibintu byinshi cyane. Nk'ubu namaze gusobanukirwa yuko Bahamya 144 batazaturuka muri Isirayeli, ahubwo bari hagati muri twebwe. Aha, mwabyumvise? Bari hagati muri twebwe. Abahamya 144 bari hagati muri twebwe. Bamaze kugera hagati muri twebwe, si ngombwa ko bazaturuka muri Isirayeli, kuko no muri Isirayeli imiryango 2 gusa, umuryango wa Yuda n'umuryango wa Benyamini, entre parenthèses, ntabwo entre guillemets nako. Iyindi miryango yose yaratatanye. Iyo miryango yatatanye kabiri yaraburiye hagati mu bandi bantu, iri hagati muri twebwe. Muzajye, nibyo mpamvu nigeze kubabwira ngo muzajye kubona mubone abantu babavumbutsemo, nta n'uwamenya, wasanga ari byo turi gukora ubu ngubu. Ibyo bintu mugombye kubitekereza, abantu bari kwigisha ijambo ry'Imana ryo mu bihe bya nyuma, mwongere mutekereze ni ikihe kikumotiva. Nk'ubu ndibaza ikintu kimotiva kikanyobera, sinzi ikintu kimotiva kudacika intege, kuko mfite ibintu byagombye kunca intege byinshi, byagombye kunca intege. Naretse akazi kanjye keza, ubu ngubu nkora akazi kabi kugira ngo mbashe gukemura ibibazo byanjye. Mu minsi yashize nabuze na internet burundu, nta mafaranga ufite yo kwishyura internet, ko nkoresha internet ihenze, internet y'amadolari 170 kugira ngo downloading ibi bintu, kugira ngo misome, hari ibitabo nsoma parodiyo, ntabwo nabona umwanya wo kwicara. Hari ibitabo numva parodiyo ndi gutwara imodoka, nuba ngomba guhora mfite internet muri telefone yanjye yuzuye, hanyuma mfite internet muri ordinateur no mu rugo. Mu bisi yashize nabuze amafaranga yo kwishyura ordinateur ntuze internet, narayabuze ndatangara cyane, ndibaza ariko se ubundi reka nibaza, ubundi gushya niye naruriki, ni gute natanga amafaranga amadolari 170 yo kwishyura internet kandi ibyo ndi gukora atari igihe bifiteho umumaro, bigufiteho umumaro abandi. Nigeze gukora akazi ko gukora livrezo z'ibiryo kera. Ikintu cyantangaje, ntabwo ari kera ni vuba, ikintu cyantangaje ni ukwishyira ibiryo umuntu. Icyo kintu ukibazeho abantu bajya banyandikira ngo ibyigisho byawe turabikunda. Abantu bajya banyandikira ngo ibyigisho byawe turabikunda, biradufasha, biratwubaka muri ibi bihe. Iyo ushyiriye ibiryo by'umubiri, ukamushyira pizza, ukamushyira ibiryo byaguze muri restaurant yicaye iwe dans son confort familiale, ukayimushyira
aguha tip, ashobora kuguha tip. Uretse ko twagemuraga ibintu byinshi na ordinateur, nigeze kuzigemura kuzishyira abantu, umuntu akamushyira ordinateur, ugafata imodoka mushyira ordinateur ahantu ari mu biro, yendi yari afite igize ikibazo akayigura distance, ukayifata ukayimushyira, wagera yari kuguha amadolari 20 akaguha amadolari 60, akaguha 40 y'ubuntu kuko yishimiye service yawe. Ni gute mutanga tipu ku bantu babazaniye za pizza n'ibiryo, mudashaka gutanga tipu ku bantu babigishije babahaye ibiryo mu buryo bw'ubugingo? Ibyo bintu ndababwiye mu bitekerezeho. Mu minsi yashize nabuze internet, uyu munsi n'imprimier annual bura kuko ntashobora kuimprima en couleur kuko bintwara amafaranga. Ariko nakibaza, ndi kwibaza ni iki kiri kumotiva kudata ikibyiringiro? Ni iki kiri kumotiva? Ni iki kiri kumotiva ba Clarisse? Ni iki kiri kumotiva ba Kamanzi? Ni iki kiri kumotiva ba Musisi? Ni iki kiri kumotiva abantu bari kuvuga ubutumwa bwa nyuma? Ni iki kiri kubamotiva? Ni iki? Ntabwo mbizi, ariko birashoboka yuko dushobora kuba turi muri babahamya 142. Birashoboka yuko ataza kumvugira ibintu ntavuze. Nagira ngo babwire ngo abahamya 142 bari hagati muri twebwe, bari muri ba Bisirayeli batataniye hirya no hino, bari mu miryango hirya no hino, batabasha kugira, bari gukora Imana izishyiriraho ikimenyetso kugira ngo bakore ministeri yabo ya nyuma. Hanyuma nibarangiza bamwe bazamurwe, kuko ndaza nzabasobanura igihe nimbigeraho abandi batakoze muri icyo gihe cyo guhamya, imiryango yabo igende isubire muri Isirayeli, kuko yumvise ko ubutumwa imbaraga z'Imana, icyorezo cy'Imana cyagarutse mu Bisirayeli. Nitujya tugenda dusobanura biriya bintu, mujye musubiza inyuma murebe icyo bita suite logique. Kubera iki aba bahamya batarasubira, aba bantu batarasubira, kuko abamoko imiryango 10 yari yabuze itarasubira? Kubera iki izasubira rero? Ko Antikristo yarangiye, izasubira iturutse he? Nagira ngo mbabwira ngo abahamya bari hagati muri twebwe, no kuvuga ko ari jewe, no kuvuga ko ari ba Clarisse, no kuba bashobora kuba bataratangira gukora, ariko nagira ngo mbabwire ngo bari hagati. Ntago bazategereza gutega indege. Abantu batekereza ngo nese ngo bazatugeraho gute? Nta ndege bazategereza gutega, bari hagati muri twebwe. Muzajya kubona mubone baravumbutse, batangira kubabwira ati ntimwemere buriya n'ubwami bwa Antikristo, ntimwemere kushyirwaho ikimenyetso, bavuge kugeza igihe ubutumwa bwabo burangiriye, hanyuma ibabwire ati ubutumwa bwanyu burarangiye. Reka no kujya muri ibyo ngibyo no kubitindaho cyane. Igice cya kabiri cy'uno munsi kireba nanone ababyeyi. Merutse gukurikirana igiterane cy'ababyeyi cyangwa se cy'abadamu cyangwa cy'abagore cyateguwe na ministeri yitwa Women Foundation Ministries. Ndanga kuvuga nyirayo, ntabwo nshaka kuvuga amazina y'abantu muri iki kiganiro, ndavuga iyo ministeri. Icyo giterane cyabereye mu Rwanda. Naratangaye cyane, hari abantu nagiye mbonamo, nari nsanzwe mbona babwiza ubutumwa bwiza, bashize amanga kandi bavuga ubutumwa butavangiye, ndababona. Ariko icyantangaje si ukubabona, icyantangaje n'indirimbo bari kubyina. Hari n'ibintu bibiri byantangaje fete. Indirimbo bari kubyina na dekoro yari aho bari kubyinira, n'ukuntu iyo dekoro bagendaga bayimurikaho. Tuhere ku ndirimbo. Bararirimba bagera ku ndirimbo yitwa Onaga is working. Naribashije Onaga ni iki? Ese ni igihe utazi icyongereza neza bari kuvuga ngo on my god, kuko hari igihe bashobora kuvuga bihutisha kuma Onaga cyangwa se Onaga. Ndongera mbisubiramo. Ikintu cyantangaje, nagiye no gushaka amagambo y'iyo ndirimbo, usanga amagambo y'iyo ndirimbo ari kuri internet ni Onaga, ntabwo ari on my god, ni Onaga. Ndebye Onaga icyo bisobanura, ngo Onaga is working, nsanga ni fallen god, ni ukuvuga ngo ni imana y'ikimanuka. Imana y'ikimanuka ni Satani. Ndebye ukuntu bayishushanya, mumbabare nashushanyije n'imprimye noir bura, kuko bisigaye bihenda. N'imprimisha ntabwo mfite imprimante hano mu rugo, kuko imprimante naraziguze barazishwanyura abana, kubera nta biro mfite byo gufunga, barashwanyura ibyo bintu byose ngomba kubyimprimisha muri imprimore. Donc mwabonye iyo bita Onaga baririmbaga, iyi niyo Onaga.
abantu bari kwibaza batese ibi ngibi iki se kubundi ko tusa kimeze nk'umwacteur wa ntuze wa ma video games. Ibintu by'ama video game mugomba kubyitondera cyane. Satani niho yaciye kugira ngo yinisiye abantu ku mazina mashyashya n'intuze n'aba character n'abantuze na personage bashyashya baba sataniste baba daimoni bari gukorera mu bantu. Ahera ku bana ajya ku basore noneho abigejeje no mu nsengero. Satani arakora cyane. Ari igihe mutekereza mukagira ngo ntakora. Nigeze kubabwira ko nasomye igitabo cyitwa Two Babylons ni Babylon ebyiri. Harandi magambo ari hasi shaka kuyarondora, ariko igitabo uzakirebe cyanditswe n'umugabo witwa Alexander Hislop asobanura ukuntu Babylon ya kera n'ibigirwamana byayo yimukiye muri Babylon y'ubu ngubu yo mu madini. Noneho ibyo bigirwamana bikimuka, ariko si no mu madini gusa, no mu buzima busanzwe no muri politiki Babylon yinjiyemo. Mu bintu bitangaje, ikintu kizagutangaza, ibigirwamana bya kera amazina yabyo ubu ngubu tuyabona mu bundi buryo. Nagira ngo mbaye nk'urugero nka Mazida cyari ikigirwamana cyo muri ntuze cyo muri Babylon. Mazida ni marike y'imodoka. Nigeze no gutwara imodoka ya Mazida. Marike y'imodoka ubu ngubu kugira ngo ukore ikintu nka marike y'imodoka cyangwa se marike ya video game ikundwe cyane, ugomba kuyitirira ikigirwamana cyangwa ukayitirira daimon. Mu daimon ufite izina runaka kugira ngo bikundwe cyane, kugira ngo anayipromotinga abantu bafite amafaranga, abantu baba sataniste bo mu isi. Ugomba kuyitirira ikigirwamana cyangwa ukayitirira aba badaimoni. Mazda ni ikigirwamana cyo muri Babylon, ariko imodoka zayo tuzigendamo. Icyo bishatse kuvuga ni iki? Ntabwo ariko twananirwa kugenda ku modoka za Mazda, ahubwo Satani abagira ngo igihe kizagere nuterwa n'urukundo rutangaje rwo gukunda imodoka yawe. Kuko nigeze gukunda imodoka yanjye, inkoza accident ngiye kuyitanga barambwira ngo ni yakarase, numva binteye agahinda, njya kuyisezeraho nk'usezera ku muntu. Bibaho abantu bakunda izo imodoka zabo. Nabonye n'abakunda imodoka zabo kugeza igihe bayigira nk'umugore wayo yashaka kwikinisha, akikinisha ari ku modoka ye, akumva niyo mugore wayo we. Hari abakunda imodoka zabo ku buryo bagenda baziraramo, zababereye ibigirwamana. Abakunda imodoka zabo ku buryo atatekereza n'abana, atekereza n'umugore, atagitekereza n'Imana, atekereza ya modoka nziza yaguze yamwereye ikigirwamana. Ibyo bintu Satani ababikoze azi ubwenge, azi yuko umunsi iyo modoka yawe izakubera ikigirwamana ni cya kigirwamana cyitwa Mazda cya kera uzaba uri gusenga, ni cya Toyota cya kera uzaba uri gusenga. Izi Apollo iyi ngiyi ijya mu kwezi. Apollo ni imana y'inanga, ni imana yigishije abantu gucuranga inanga, bayita Dieu de lyre. Lyre ni yananga bacuranga gutya, muzayibona iz'abazungu zigezweho ziba zifite imirya myinshi, noneho bakayicuranga bagira gutya bakoresha intoki, niyo bita lyre. Apollo iriya bohereza mu kwezi kugira ngo yemerwe, nuko Satani yababwiye ati mugomba kuyitirira imana yitwa imana y'inanga ariyo jyewe, kuko Satani niyo imana y'umuzika, imana y'inanga, imana yigisha abantu gucuranga inanga. Kandi mwumve Apollo na Apollo. Ibi bintu rero mugomba kubyitegereza cyane, mugomba kubyitaho cyane. Nimba iyo hypnotisation cyangwa se ubwo buryo bwo kuyobya abantu ubwenge bumwaze bwarimutse mu maje video yajyaga ajya kubana, bukimuka kuri YouTube, bukimuka ku mafilime yanuze y'amafiction, bukaba bwarageze mu nsengero. Ni ikintu gikomeye cyane mugomba kureba. Onaga bavugaga rero baririmbiraga ngo is walking cyangwa uri gukora ni yingiyi, ni imana y'intambara. Iyo urebye igisobanuro kindi hari aho bayita fallen god, imana y'ikimanuka. Yanditse hano hasi, ntago nabasomera ibintu byose, imana y'ikimanuka. Noneho hari na text yayo rero, text yayo y'indirimbo baririmbyaga ngiyi hano na imprime. Reka nyibasomere kuko ntabwo itinda. Ndagera nyibasobanura ngo onaga yantuze ya mana nyine y'ikimanuka, ya mana y'intambara.
twebwe turavuga ngo musengere abagabo banyu mwababyeyi mwe, musengere abasore banyu, munasengere barumuna banyu bafite imbaraga, munasengere n'abafiance banyu, musengere abahungu banyu, mwe mugahamagara Imana y'intambara, idayimoni w'intambara kugira ngo aze, mukanamusenga, mukamuhimbaza, mukamubyinira. Ngo onaga, let me hear you scream. Ngo naga, ngo reka nkumva usakuza. Ese Imana irasakuza? Imana yo mu ijuru irasakuza. Onaga, let me hear you scream. Onaga, reka nkumva usakuza. Ni Imana iri gusenga uri kubwira ngo Imana irasakuza? Let's go. No, ntabwo uri kubwira ngo Imana, ntabwo ari kubwira ngo Imana irasakuza. Onaga, akabwira abantu bari aho ngaho ngo let me hear you scream. Ngo reka mbumve musakuriza Imana. Let's go, reka dutangire. Things are breaking for my sake. Ibintu biri kumeneka, biri kumenagurika kuko mbishatse, for my sake. Mountains are moving for my sake. Imisozi iri kwimurwa kuko mbishaka. Walls are falling for my sake. Inkuta ziri kwikubita hasi ko mbishaka. Abandi bakajya bikiza ngo for my sake, ngo uko mbishaka. Everything is working for my sake. Buri kintu cyose kiri kugenda neza kuko mbishaka. Chains are breaking for my sake. Imigozi iri gucikagurika, iminyururu iri gucikagurika kuko mbishaka. Mountains are moving for my sake. Imisozi iri kwimuka kuko mbishaka. Walls agakomeza noneho akavuga ngo children of God. Ibi bintu byo kuvuga ngo children of God, ugasoma ukabona iki indirimbo yose irarangiye nta n'ijambo ryitwa Yesu rivuzwemo, haravuga God. Iyi God bari kuvuga basanga nako si wasanga ni ya God yo muri ya ndi muri Etazi ngo ni God we trust. Ya God yo muri Etazi ni bavuga ngo ni God we trust kandi Satani bizera. Ngo shout hallelujah, sakuza avuga ngo hallelujah, noneho onaga bakayivuga, onaga bakayivuga cyane inshuro nyinshi babyina bitera hejuru. Onaga nayiberetse ni Imana yitwa Imana ni Imana y'ikimanuka, dayimoni w'intambara. Onaga ngo it's working, ngaragukora, everybody scream, bose mugusakuze. It's working, miracle everywhere, ibitangaza ahantu hose, open doors everywhere, imiryango ni ikinguka ahantu hose, blessings everywhere, victory everywhere, blessing n'imigisha hose, victory everywhere, gutsinda everywhere, intsinzi ahantu hose, chain are breaking for my sake. Bya bintu byose akabisubiramo, akamanuka akarangiza. Avuga ngo somebody say and scream, somebody scream, buri wese asakuze. Ngibintu byaririmbwaga. Onaga rero nayiberetse, nongere nyibereke murebe nimba ari Imana ikwiriye gusengwa n'umukristo akayibyinira. Murebe mu maso yayo, mwayibore mu maso yayo, mumbare nabifotoye noir blanc, ubundi ikintu kicyatukuraga cyose. Murebe mu maso yayo, n'ibihembe byayo. Hanyuma murebe ari umuntu twaganira ngo ngengo ndabona ngo ntiwabifata. Dore ngiyi onaga baririmbaga, ngiyi ni Imana, niki ni mu marayika, niki iki kintu wagisenga ukakibyinira kavuga ngo ni Imana. Urebe ahangaha hasi hari igihunyira gifite intu, ariko se ndabisobanura ibintu byinshi ngo nimba umuntu abona yuko ashobora kujya gusenga akabyinira iki kintu, ubwo ubwenge bwe niho butwereke, ubwenge bwacu niho busigaye butwerekeza. Nagira ngo ubwenge iyo hypnotisation yageze mu rusengero igatuma abantu batagitekereza Imana nyamana, bagasiga babyinira ibintu nka bino. Ni igitangaza gikomeye. Nagiye no kuri dekoro zabo, dekoro ndayitegereza cyane, nkajya mbona bari guflashinga, bari bafite igitara kigenda kimurika kijya nko kuri ntuze kuri gitara kigenda kimurika kijya kuri ahantu hari iyo bita Sea Star ni inyenyeri yo mu nyanja, ni Satani. Iyo Sea Star ni kisobanura inyenyeri yo mu nyanja. Bikajya kuri icyo bita akakabure karimo umukara n'umweru bita yin and yang. Ni uburyo bw'imyizere bw'Abashinwa bavuga ngo ikibi n'ikiza biromotanye, nta gushaka kuko ngo byose bituruka ku muntu umwe, ku mwami umwe cyangwa se ku Mana imwe. Ikibi n'ikiza biromotanye, umwijima n'umucyo birometanye, kandi byose bituruka ku Mana imwe ariyo bita Satani bo basenga. Barakomeza
hakaba ziriya nyenyeri zindi bagiye berekana. Hari n'ahari udukingirizo, niyo monde dusigaye tugezemo. Abantu basigaye bamamaza ubukingirizo mu rusengero, kubera ko RCB yavuze ngo niyo gisi tugomba kwinjiramo. Nimba sexe, nimba ari igitsina ari ubuntu, tugitange ku buntu, kandi tworohereza abantu gukuramo inda, no twohereza abantu kutabohwa na za mariage n'ingo twubatse. Kuko nimba hanakungunzwe n'umuhungu cyangwa umugabo runaka akaba ashaka ko turyamane, igitsina n'ubuntu. Nimba nakunze umugabo nkaba ashaka ko turyamane, igitsina n'ubuntu. Nimba umugabo wanjye ashaka ko dutandukana kubera ibyo bintu, dutandukane. Niko RCB yanditse mu bitabo byavuga ngo muri iki gihe cya nyuma tugiye kwinjiramo cya Renaissance, niko bamwe bakita, cyangwa se cya New Age, cyangwa se cy'imyaka mishyashya. Nuko ibyo bintu byo kuramo inda babyoroshya, ibintu by'ibitsina bakabyoroshya, ibintu byo gutanya ingo bikabyoroshya. Ndi kurangiza mumbabarire, nagira ngo mbabwire ngo ntago ababyeyi bacu ntago batworoheye. Ababyeyi bacu ntibatworoheye, ntabwo batworoheye. Bari gusura intambara ahantu hose. Nabonye ntuze Beyonce, indirimbo album aherutse gusohora. Reka nze kubereka kuko ntago nabyemprimye. Beyonce album aherutse gusohora yitwa Renaissance, yicaye ku ifarashi itukura. Yicaye ku ifarashi itukura. Abantu ntabwo bamenye icyo bisobanura, ariko yari kubabwira ati ifarashi itukura iraje. Muramureba Beyonce? Sinzi niba ari kuboneka neza we. Iyi ni Beyonce, bari bamukoreye publicité kuri Vogue, bakora publicité ya album yitwa Renaissance. Renaissance bisobanura ko tugiye kwinjira mu buzima mu isi nshya, noneho yongere kuvuka bushyashya. Aza yicaye ku ifarashi itukura y'intambara. Ababyeyi, abagore bari gusura intambara, kandi abagabo nitwe tuzayishiriraho. Ntago ndi guteranya abagabo n'abagore, ariko ndi gukebura abagore ngo muve muri ibyo murimo. Mwirirwa mubyinira imana z'intuze z'intambara, muzihamagara, muzihimbaza. Amadayimoni y'intambara muyahimbaza. Ariko azatumaraho abagabo, azatumaraho abasore, azatumaraho abagore, abakobwa bafite imbaraga, azatumaraho urubyiruko rufite imbaraga. Kubera ko niko Satani ari gupanga gahunda ye. Niko Satani ari gupanga gahunda ye. Mubitekerezeho rero, mubitekerezeho. Sinzi mwarebye na rwa rugendo rwa ntuze rwa Nancy Pelosi. Abantu batabonye Nancy Pelosi, reka nongere mubereke Nancy Pelosi muri Taiwan. Nancy Pelosi muri Taiwan. Nancy Pelosi. Abantu bari okay. Nancy Pelosi muri Taiwan. Kane image ziri bugaragare. Namurebye noneho ko yambaye muri Taiwan Nancy Pelosi. Yagaragara se bana. Mwabonye yantuze ya Doma. Ubwami bwa Antikristo ari kugenda yamamaza ahantu hose. Ajyanye iki muri Taiwan? Yajyanye ifumba. Iyi nayo ni ntuze, iyi nayo ni purpure. Amabara ya purpure ni amabara meza cyane ku bagore. Satani yarayafashe nyine, yarayagize. Ntago mbuza harabambajwe ngo se ngo kona nifite twenda twanye twa purpure. Ntago abantu ba rubanda ruseseka bo hasi twambara kugira ngo dutange message ku bantu benshi. Turambara nyine kuko amabara tuyakunze, ariko abangaba ntago bambara kugira ngo kuko amabara yakunze. Aba bambara batanga message. Abamara batanga message. Ushize naberetse ifoto noneho abo hagararanye na Nancy. Umugabo yambaye karavati yiri ya ntuze ya purpure, ari uwambaye ingofero kandi ari murete. Ingofero ye izi ingofero zo mwitumba zo muri neige mu gihe cy'iveri.
ya purupure, ibintu byose ari purupure. Nansi n'abandi bamuherekeje bambaye amakositimu ya purupure. Ntabwo ibi bintu baba bambara batanga message. Satani n'ubwami bwe bugiye kuza kandi buzakora intambara bwica abantu benshi, cyane cyane abagabo, babyeyi, babyeyi, bakobwa, musengera abagabo banyu, musengera abagabo banyu, musengera abacuti banyu, abafiance banyu, basaza banyu, ba papa banyu, mubasengere kuko tugiye kwinjira mu rugamba rukomeye. Mureke guhamagara biteye agahinda. Tusubiye rero kuri ya ntuze kuri ya dekoro yo mu rusengero, biriya bintu byo kugenda baca bamurika batunga itara ahantu kuri ya nyenyeri, bakongera bagatunga itara ku gakingirizo, bakongera bagatunga itara kuri ntuze kuri ya twa tuntu twa yin and yang. Ni uburyo bwo kugira bwo kwipinotiza abantu, ni uburyo bwo babyita gukira, ni uburyo bwo gutwara abantu ubwenge, bya bintu byababonye bigasigara mu mutwe yabo. Ntabwo rero ngewe ngira uwo nataka, ariko nagira ngo mbereke yuko ibintu guhimbaza gusigayeho, cyane cyane abantu basenga Imana by'ukuri, mukuriye kwitonda, mukitegereza, mukareba ibiri kuba, hanyuma mukitonda, ntimupfe guhubuka mwinjira mu bintu. Ikindi cya kabiri, mu dusengere, kandi ntabwo nakunda kuvuga ngo mujye musubscribe kuri ibiganiro byacu, mudufashe mu buryo bumwe cyangwa mu bundi, mudusengere mu buryo bwose, mudusengere. Turi ku rugamba rukomeye, turarwana n'intambara zikomeye. Hari umwene data duritse kuganira, arambwira ati twese dutanga ubutumwa bumwe, ntabwo ndi bumuvuge, ariko twaraganira, arambwira ati intambara ndwana nawe urazirwana cyangwa nijye zirwana jyenyine. Arabisobanurira, nsanga twese turarwana intambara zimwe, intambara zo mu buryo bw'umwuka n'intambara zo mu buryo bw'ubugingo. Satani araturwanya. Nk'ejo nagomba gutanga ikiganiro, ndaryama ngiye kumva numva ijisho rimwe iri rirandiye, ndaritsirima cyane, mbyutse nsanga ryatukuye kandi ryahumye riri kugenda rishaka kugabanuka kugira ngo ribe ritoya kurenza irindi, nk'umuntu wasinze, nk'umuntu wanyweye inzoga agasinda. Ndavuga nti ubu ndajya kuri ekara, ndajya kuri video, kuri kamera, mfite ijisho ritukura, ndatanga iyi impression. Satani baramfashe rwose, aravuga ati noneho ntiwajya kuri ekara ufite iryo jisho ritukura, kubera ko abantu bagira ngo wanywe inzoga. Rero reka kujya kuri ekara, reka jya kuri kamera, ikiganiro ndacyihorera, kubera yuko Satani ari kudutera mu buryo bwose. Ukinjira mu bintu ushaka ko bigufasha mu buryo bwo mu mubiri, Satani akabifunga, akabihagarika, ugatangira ibindi akabihagarika, ugatangira ibindi akabihagarika, ukajya kubona mu buryo buri financier ibintu ntabwo biri kugenda, ukabona nta kintu kiri kugenda. Urashaka gukora umurimo ariko mu buryo buri financier ntabwo ibintu biri kugenda. Ntabwo ko minsi yashize nabuze internet, amafaranga yo kwishyura internet narayabuze. Ntabwo nagombye kubivuga aha ngaha, ariko mwibaze kandi ibyo ntabwo byigeze kubimbaho imbere. Ni ukuvuga ngo rero uru rugamba turiho n'urugamba rukomeye, kandi ntabwo dushaka kurwana twenyine. Ikindi ngomba kurangirizaho, abantu bambwiye ko bashaka kubatizwa ni benshi, bamaze kugera muri 13, kandi hari n'abazabatizwa n'umuryango wose. Ubwo wose nababaze ngo ni bangahe. Abantu bari mu bihugu bitandukanye. Turashaka kwadopta tekinike ya Filipo wasanze inkone, akajyanwa n'umwuka, agasanga inkone mu igare. Inkone yari gusubira muri Ethiopia igenda igisoma igitabo cya Yesaya. Arayibwira ati ese ibyo usoma urabyumva? Ati simbyumva. Filipo arayisobanurira, amaze kwisobanurira inkone aravuga ngo ese ko tugeze ku mazi, dore amazi ngariya kandi nanjye ndizeye, ikimbuza kubatizwa niki? Filipo amanura ya nkone mu igare, aragenda arayibatiza. Inkone ijyana ubutumwa bwiza muri Ethiopia. Niyo nkone nibwo butumwa bwiza bwageze bwa mbere muri Ethiopia, bijyanywe niyo nkone ijyana ubutumwa bwiza muri Ethiopia. Abantu batekereza ko Afrika yaza mu butumwa bwiza bwa mbere n'abamissionnaire. Oya, Afrika yaza mu butumwa bwiza bwa mbere n'iriya nkone Filipo yabatije, ijyana ubutumwa bwiza muri Ethiopia. Hanyuma Filipo asubira muri Yerusalemu.
turashaka abantu bakora nka Filipo muri ino minsi, bajya bahaguruka bakagenda bagasanga aho umuntu ari, bakamubaza ati ibyo usoma urabyumva, ibyo wigishijwe warabyumvise, akabwira ati hari ibyo ntumvise, ukamusobanurira neza, akabwira ati noneho ndizeye mbatiza, ugashaka ahantu hari amazi ukamubatiza. Ni ministeri dushaka gutangiza, ndabivuze ku mugaragaro gutyo kugira ngo mbabwire ngo mwihangane, ntago uyu murimo ushobora kuwikorera jyenyine, ntibishoboka, ntago nshobora kuwikorera jyenyine. Ibyo ntangana gutanga ibitekerezo nihishurirwa Imana iba yarampaye, ntabwo rero nshobora kuwikorera jyenyine, ni mwebwe mugomba kumfasha kuyikorera. Aba bantu bashobora kugenda bagiye kubatiza abo bantu bakeneye amatike, abantu bashobora kugenda bagiye kubatiza abo bantu bakeneye kwigishwa bwa mbere, tukabategurira ibyigisho bya discipleship, tukabategurira ibyigisho by'ukuntu baganya rezame, tukabategurira ibyigisho by'ukuntu bakora ibyo bita fermisoma ni ugukomeza umuntu amaze gukizwa, amaze kubatizwa, tukabategurira ibyigisho bitandukanye, hanyuma tugakora icyo bita site web yabo, tujya tubashyiraho ibyigisho byabo bakabikurikirana, yarangiza kubikurikirana tugashaka umuntu basengera uri hafi yabo bitewe n'aho bari, hanyuma bagatangira umurimo wo kujya kubatiza abandi, kuko ijambo ry'Imana ndavuga ngo abizera mu batize. Mperutse kuganira n'umupasiteri yavuye mu Rwanda vuba ahantu hano muri Canada, twaraganiriye, twakoranye umurimo w'Imana tukiri ku Gikongoro, twaraganiriye turaganira ngo aterega nawe wabatiza, ati nawe wabatiza, niko ijambo ry'Imana rivuga. Icyo utakwemera gukora ni gusezeranya, kuko izo nshingano utazera nk'umupasiteri. Ariko Bibiliya iravuga ngo uwizera mugende ngo muri intumwa mu cyimbo cya Kristo, niko yambwiye, buri intumwa, nanjye ndi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Ntabwo ari bya bindi bya titre ngo apostle, bya bindi bya apostle, ndi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Nanjye nshobora kubatiza, nawe wabatiza. Ariko none ntabwo dushaka ko abantu bidumbukiza ngo bajye mu murimo gutyo tutabigishije. Turashaka kubanza kubigisha, tukabategurira ibyigisho byiza, tugashaka umuntu akabitegura, twarangiza tukicara, nanjye nziga muri abo ngabo baziga, hanyuma niturangiza abantu batangiye kugenda babatiza abantu. Ariko ni ministeri igomba amafaranga yo gukora site web, ni ministeri igomba amafaranga yo gushyiraho ibyigisho, ni ministeri igomba donc ibyo bintu byose biradusaba amafaranga. Nagira ngo nongere mbabwire ngo nimba umuntu ajya kuzanira pizza akayikuzanira mu rugo ukamuha tip, nimba uyimuha kuko bikunze cyangwa uyimuha kuko ushaka ko atakunyuzamo ijisho kuko ugomba gutanga tip, wibuka yuko hari umuntu uguha ibiryo by'ubugingo, ugomba kumushimira cyangwa se ugomba gufasha umurimo ari gukora kugira ngo ugende neza. Kugeza ubu ngubu abantu bari kwitanga muri no murimo ndabashimiye, ntabwo ari benshi ariko barahari. Imana ishimwe ko ari abantu uyu murimo wawushyizeho, ndabashimiye, ntabwo ari benshi cyane kugeza ubu ngubu, ntabwo baraba benshi ariko barahari. Nagira ngo mbahamagarire gukora umurimo w'Imana mu buryo bumwe. Nimba hari wahagurutse akajya kumugaragara akavuga, nimumufashe, nimusengere, icyo ufite ukimuhe, icyo washaka kubona ukimuhe, kugira ngo umurimo w'Imana ugende neza. Sina nimba ubasha, ntabwo ndi kubatongera, nimba ubasha guha tipu umuntu ukuzaniye ibiryo by'umubiri, ntubashe gufasha umuntu uguhaye ibiryo by'ubugingo kugira ngo abashe kubona umwanya wo gutegura ibyo bintu, abashe kugura ibitabo, abashe kwempurima ibintu nk'ibi ngibi. Dore nabyemprimye Noiribura kuko ntabasha kwishyura ankureri, nsigaye ngabanya dépense cyane z'iyi chaîne kugira ngo bitantera ibibazo, ntabwo ari ukunteranya, bitantera ibibazo biri financier bikomeye. Nuko mukomeze rero mubane natwe muri no murimo wo kutureka. Ikindi mugumye gusenga. Satani yazanye ubuyobe bwinshi bukomeye kandi ari gukora bwa nyuma mu buryo butaziguye. Abantu bari kugenda tubareba, abantu bari kuyoba tubareba, abantu bari guhimbaza Satani mu nsengero. Twebwe twari tuzi ko bakorera Imana. Musengera abantu kugira ngo Imana ikore umurimo wayo, igarure imitima y'abantu. Reka dusenge turangiza. Imana ishimwe kuko iki kiganiro gitanze, rwo ntari nagiteguye neza, ariko Imana ishimwe kuko mbashe gutanga kino kiganiro. Mana turagushimye, uri mwiza, niwe waduhamagara dushyira muri no murimo. Ibyo tumaze kuvuga ubiherekeze, buri wese umuhe ibyo akwiriye kwakira mu mutima we kandi bikwiriye kumufasha. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.